Igitondo cyiza abakunzi ba Rayon Sports TV, twizere yuko mwaramutse neza, twizere yuko muri amahoro, mwese murimo murajya ku mirimo yanyu mumeze neza cyane, nta kibazo gihari, bwakeye neza cyane. Natwe rero twaje muri twa tuntu twacu, muri za gahunda zacu za ndani, za ndani, za ndani, imbere cyane, mu nda y'isi, hasi cyane. Twaje no muri ekipe ya APR. Abafana ba APR, mwigire hino tuganire kuri ekipe yanyu ukuntu ibintu bimeze. Ibintu byahinduye isura noneho, ntabwo ari bya bindi bya kera, ntabwo ari bya bindi. APR nshyashya, APR mu mujyo mushyashya, APR mu ngamba nshyashya, mu mikinire mishya. APR nayo yakaniye iravuga iti: "Dushaka igikombe, dushaka igikombe." Nyuma y'uko Darko agiye akagendaho gatoya, APR yafashe isura nshyashya cyane, yafashe isura nshyashya. Darko arasanga APR yahindutse cyane, haba mu bakinnyi, haba mu bandi bose, imyumvire yahindutse cyane. Bamaze kumenya neza bose ikintu kirimo kuba, bamaze kukimenya neza. Niyo mpamvu buri wese yahinduye imyumvire. Ubu ngubu muri APR umwitozo urishyirongera ukuntu umeze, nawe uri kugenda ukabona ko koko APR ari nshyashya cyane, ari APR itandukanye na ya yindi mwari muzi. Bakunzi ba APR, icyo mbasezeranyije cyo ni uko ekipe yanyu ifite igikombe. Ntabwo izatwara ibikombe bibiri, nta nubwo ibishaka. Kugira ngo mubyumve, mushobora kuvuga ngo wenda ngo izatwara iki. Ntabwo izatwara ibikombe bibiri kuko ntibishaka, oya, ahubwo irashaka igikombe kimwe kugira ngo ibone uko isohoka. Iramutse itwaye ibikombe bibiri, mwibuke neza ko yabigumishije Darko Novic hariya, ariko nitwara kimwe, Darko Novic izaba imusezereye. Ariko ku bwa Darko Novic na kimwe ntacyo yakabaye itwara, kuko arabizi ko nitwara kimwe azagenda, nitagitwara azagenda, nitwara bibiri ntazagenda. Kandi ibikombe bibiri nta bushobozi afite bwo kubitwara rwose, ntabwo. Ariko kimwe afite ubushobozi bwo kugitwara, ariko nagitwara azagenda. Nanone yaravuga ati: "Aho kugira ngo ngitware isohoke, ndakireka nacyo, ikipe igume mu rugo ikore akazi ko mu rugo nyine." APR rero nayo ikavuga iti: "Aba bakinnyi twaguze," n'abakinnyi ubwabo baje kubaganiriza babwira: "Ariko mufite gahunda ki? Mufite gahunda yo kugaragara mu ruhando mpuzamahanga? Mufite gahunda yo kwikinira iyi shampiyona? Mwebwe icyo mushaka ni igiki?" Abakinnyi bati: "Twebwe urwego turiho rwose, twavuye mu makerebe n'ubundi asohoka agakina imikino mpuzamahanga. None se umusaruro muri gutanga, uko muri gukina, murabona ko kubibemerera kujya ku ruhando mpuzamahanga?" Bati: "Wapi." "None se niba umutoza ari kubananiza, mwebwe muri gukora iki? Twemere ko umutoza ari kubananiza. Nese uwo mutoza ko ejo bundi tugiye kumwirukana akagenda, mwe ntimuzasigara hano mu rugo? Ni iki gishobora gutuma mwe mwemera kunanizwa n'umutoza, mukemera kurata ibikombe byose kandi muri abakinnyi b'abahanga? Ese ubumenyi mufite n'ubuhanga mufite muri kubukoresha iki? Twemere umutoza yabananije, ariko namwe nimugaragaze ko mufite esprit individuelle." Buriya bijya bibaho ko umutoza aba ari umuswa, ariko abakinnyi bo ubwabo bakagira ibintu bikorera. Mwarabibonye kuri match ya Barca na Atletico, maybe aho ngaho Barca barayitsinze, bayikubita ibitego bitatu. Ekipe ubona ko ibyo umutoza yapanze byose birimo kwanga, arapanga, aragira gute, ahinduranya abakinnyi imyanya biranga. Abakinnyi noneho batangira gukora esprit individuel, avuga ngo ubwo gukora nk'ekipe byanze, kubera ekipe yatwizeho ikatwigaho imikinire, tugiye guhindura imikinire, buri wese akine uko ubumenyi bwe afite bungana. Barca yabikoze gutyo, buri wese akina uko ubumenyi bwe bungana. Système de jeu babona irahindutse, babona ikibuga kirivanze, ibintu bibaye kunyuranyuranamo, ebana bakwatakira ekipe, bayikubita remontada, super comeback, barayihondagura ibitego 4. Abantu barumirwa, baravuga bati: "Kiriya nicyo bita esprit individuel." Ni gute muri APR n'umutoza akubwira ngo kina gutya, ni gute ubundi utabireka ugakina ibyo uzi ugatsinda, noneho wamara gutsinda akabyanga? Wakinnye uko ukina, utsinda igitego cyangwa utanga pasi ivamo igitego, mutsinda match, umutoza aragutuka. Niyo yagutuka aho ngaho ntacyo byaba bikubwiye, kuko atatu yawe waba wayatahanye. No muri interview yatanga, ndahamya ko yakuvugamo kandi wakoze ibintu adashaka. Mwebwe mugire mute? Bati: "Mwebwe muharanire gutsinda, turashaka igikombe. Umutoza yaratunanije, turabizi." Urugero mwarabibonye, Lamptey yagiye iwabo muri Ghana, umunyamakuru wa mbere muri Afurika, Miki Junior, aramubaza ati: "Lamptey, ni iki cyabuze?" Lamptey aravuga ati: "Njyewe meze neza, ndi en forme, ni amahitamo y'umutoza gusa." Se Lamptey, ko turi abantu bakina ku mwanya we tukabona ntaho muhuriye, bimeze bite? Tujye ni amahitamo y'umutoza gusa. Ikibazo nagiranye n'umutoza, yashatse kunshyira muri management ye ndanga. Kuva ubwo afashe umwanzuro wo kutanshyira mu kibuga. Namwe ibyo bintu murabyumva? Niba umuntu azajya akina kubera bamufiteho profit, atari ekipe imufiteho profit. Profit za ekipe ni ibitego, ariko niba uzana umutoza ushaka profit zo kugira ngo agushyire muri management ye, ese twemere ubundi kuki yashaka kumushyira muri management ye kandi ari umuswa? Umukinnyi w'umuswa wamuzana muri management yawe ute, ubona ko nta ekipe izamugura? Tujye tuvugisha ukuri. Impamvu yashaka kumushyira muri management ye nuko yabonaga ari umuhanga cyane. None wa mukinnyi wari umuhanga niwe wahise ahinduka umuswa kubera yanze kujya muri management. Lamptey yaragiye, umutoza wa Ghana aramuhamagara, baraganira ku meza, aramubwira: "Lamptey, nari nzi ko uri umukinnyi nzubakiraho ahazaza. Ni iki kiri gutuma, Lamptey, utari gukina muri APR mu Rwanda?" Lamptey aramubwira ati: "Jye forme ndiho ni za zindi, nta kibazo mfite cya forme, mpagaze neza cyane rwose, njyeyo niyumva niyo nireba, ariko ikibazo ni umutoza uri hariya." Ibazaho umukoci w'ikipe y'igihugu ya Ghana ahamagara umukinnyi, atamubwiye ngo aze amukinishe, ahubwo naze baganire. Nuko yari amuziho ubushongore n'ubukaka, akaba atari kumubona. Lamptey nta nubwo arakina iminota 45, saison igiye kurangira ya shampiyona adakinnye iminota 45. Umukinnyi nk'uriya yahamagawe mu batarengeje imyaka 23 ajye mu gikombe cy'isi, yaje ariho ari kuva, ariko ageze muri APR ntashobora gukina. APR ni Al Ahly, APR ni Esperance de Tunis, APR ni iyihe ku buryo umukinnyi nk'uriya adashobora gukinamo? Icyo ni ikibazo cy'umutoza. Ibyo byose rero bicaye barabisesengura umutoza adahari, babereka uburyo Mamadou Sy yaje ari umukinnyi ukinira Mauritania, yaje ari umukinnyi ama ekipe yifuza, ariko ubu ngubu wapi, nta n'umukeneye. Kuki? Kubera umutoza. Barahari, ingero nyinshi zirahari, ingero nyinshi zirahari z'abakinnyi yagiye akubita hasi, akubita hasi, akubita hasi, zirahari cyane. Ariko ubundi tuvugishe ukuri, ni gute umbwira ko top scorer wa shampiyona ishize ataratsinda igitego na kimwe? Niba umutoza koko atari ikibazo, gute umbwira ko top scorer wa shampiyona ishize ataratsinda igitego na kimwe? Victor Mbaoma Chukwuemeka, tureke ngo yagize imvune, yagize imvune nyine zabaye ryari? Hari igitego na kimwe ari agashyira mu izamu? APR ibyo byose nibyo yicaye irebaho, iravuga ngo kuva ubu nidutangira shampiyona, nidutangira icy'amahoro, nta gukina consigne z'umutoza, oya. Bishatse kuvuga ngo ubwo murumva ibintu bihinduye isura, namwe mugomba gukina ibintu muzi nk'abakinnyi b'abahanga, noneho twebwe tukishakira intsinzi cyane cyane. Ariko barafocusinga ku cy'amahoro kuko shampiyona yo isigaje imikino myinshi, kandi Rayon Sport ebana, never give up. Iriya ntera bayihaye y'amanota 4 ntabwo bayakuramo, ntibishoboka, ntibibaho. Niyo mpamvu rero bari gutekereza cyane ku gikombe cy'amahoro, bakavuga bati: "Basi tuzamwirukane, ariko tumwirukane tuzanasohoka, ibintu bitazadupfira ubusa tukagenda tugahomba burundu. Reka dushyire imbaraga mu gikombe kimwe, icyo gikombe tugikine tugitware, ubundi duhite dutekereza ku kwirukana umutoza." Icyo cyo ni icya mbere bamaze no kugitekerezaho kera. Bari no mu biganiro n'abandi batoza, nawe kandi yamaze kubimenya, afite abantu bamuganiriza. Niyo mpamvu guhereza umusaruro ekipe ya APR byo ntago bishoboka. Bafana ba APR, ntimwitege umusaruro kuri Darko Novic, kuko amakuru yose nawe arayafite, afite abantu bamuha amakuru umunsi ku wundi bari muri APR kandi bahoze muri APR. Reka tureke kuvuga abayirimo byo ubu ngubu nta n'uwamunyinyurira, ariko nyine ba bantu bamuzanye baracyamuha amakuru. Niyo mpamvu rero ibintu agomba kubizambya. Niyo mpamvu APR nayo muri ½ y'igikombe cy'amahoro ifite Polisi, igomba kwerimina Polisi, ikajya finali, igatwara igikombe icya shampiyona, ikakirekera Rayon Sports, ubundi igasohoka muri Confederation. Yemba numva ari naho sawa, ikagenda ikahafatira experience aho kugira ngo isohoke igenda ihura na biriya bikipe by'ibigugu, ihura na biriya bikipe. Yabanza ikanyura Confederation, ikabanza ikiyubaka, igakomeramo. Ndahamya ko Confederation ya APR yakomeza ikagera kure yiyubatse neza, noneho nk'umwaka utaha ikagaruka muri Champions League yaramaze kubona ukuntu ibintu bikorwa, yaramaze kubona ukuntu ibintu bikorwa cyane rwose. Kuko kugenda ugahura na Pyramide, ntabwo wanyumvisha ngo APR izahura na Pyramide isezerere. Uko yaba yariyubatse kose, birayisaba nayo igihe, birayisaba igihe gifatika. Niyo mpamvu rero APR ubu ngubu yahinduye gahunda, imyitozo iri kuryana, iri kuryana hariya i Shyorongi. Bafana, ntimucike intege, ekipe uri kubona yuko umwuka ari mwiza, ntabwo ari bya bindi ubona abakinnyi bari gukora ibintu basa n'abari muri ralenti. Hari ukuntu wajya ujya ku myitozo hino ukabona abakinnyi ni ralenti, ni gake, ni gake. Oya, APR bari gukora icyokere kikaza, bakabira icyuya, bakabira icyuya, bavuga ngo turashaka igikombe kimwe, bana bibiri. Bibiri byo ntabyo bakeneye, ariko ikiri imbere ni icy'Amahoro. Bagomba kubanza rero bakakibikaho vuba aha ngaha cyane, ubundi bakajya guhangana icya shampiyona bakiba. Ariko ntabwo bagishaka, ntabwo bagikeneye icya shampiyona, kuko bari kubona ko cyo hari amahirwe make yo kugitwara. Barekuye icy'Amahoro rero bagatekereza ku cya shampiyona, bahomba cyane, hari igihe nacyo bakibura. Ibaze baramutse bakibuze rero, n'icy'Amahoro bakibuze, byagenda bite? Byaba ari hatari, byaba ari hatari. Niyo mpamvu bagomba kwerekeza amaboko ku gikombe cy'Amahoro, bakabanza bakakibika, shampiyona Murera ikayibika tayari. Nuko bigomba kugenda, ko kuntu guhari niyo gahunda ihari. Abakinnyi rero baratyaye, baratyaye. Mugiye kubona ekipe ityaye, mugiye kubona APR nyirizina mu ishusho nshyashya, ubundi ibahereza igikombe kimwe, ubundi Darko Novic agende, haze umutoza mushyashya, APR ikora ibintu byayo neza, yongere ibe ya ntare, yongere ibe ya ntare y'amakare. Muhumure cyane, ibintu biraza gucamo. Abafana ba APR, ntimuhangayike cyane rwose. Hari i Shyorongi ibintu bimeze neza, umwuka umeze neza, n'ingamba ni nshyashya. APR rwose iraza kubereka ibintu bizima, iraza kubereka ibintu bizima. Ntimucike ku kibuga, mugende muyifane, ibahereze igikombe kimwe, Darko Novic agende, ubundi haze umutoza atyaze bariya bakinnyi, abasubize kuri forme bari bafite, abasubize ku rwego rwabo, banaretushe bongeremo bakeya, mubone APR umwaka utaha ityaye, imeze neza cyane. Twizere ko namwe mumeze neza, mwaramutse neza, murimo murerekera mu mirimo yanyu neza. Wowe utarakanda subscribe, kanda subscribe, dukomeze kubana hano kuri Leo Sport TV, natwe dukora utuntu twacu, tubahereza amakuru, tubahereza za ndani, ibintu bigenda neza cyane. Urakoze cyane wowe ubikoze, Imana ikumpere umugisha, ndabakunda cyane. Ciao ciao, baba.